birarangiye Rocky Kirabiranya nawe akinya amafilimi kandi ntabwo yakiniye mu Rwanda ahubwo agiye kuyakinira muri Amerika. Ibi bigaragara yatangiye gusohora amavideo menshi cyane arimo asuhuzanya n'umupfumu ukomeye cyane cyangwa se umugore ushinzwe kudizayininga abasitari cyangwa se abakinnyi b'amafilimi bose bo muri Hollywood. Uriya mugore tumufata nk'umuntu ukomeye cyane ku isi. Umuntu wese wabashije kugera imbere y'uriya mugore ahita asakiranwa n'umugisha, waba w'amafaranga, wo kwamamara, w'ubuzima bwiza ndetse n'ibindi. Rocky Kirabiranya yamaze kugaragaza buri kimwe cyose cy'uriya mugore. Yakoze ibiganiro bikomeye cyane kuri uriya mudamu, bivuze ngo amakuru ye yose n'amateka ye yose byose arabizi. Ubwo Rocky Kirabiranya yafataga ikaramu akiga kuri uriya mugore, akiga kuri buri kimwe, akiga uko agenda, akiga uko ateye, akiga uko avugwa, akiga buri kimwe cyose cy'uriya mudamu. Rocky Kirabiranya yifuza kuzahura nawe. Isi yashaka kuzahura nawe ngo amuhe amafaranga? Isi yashaka kuzahura nawe ngo amusuhuze gusa? Isi yashaka kuzahura nawe ngo amuhe ibiryo? Cyangwa yashaka kuzahura nawe ngo amurebe mu isura? Cyangwa ahubwo yashaka kuhura nawe ngo abashe kumuvana aho ari amugeze ahandi hejuru? Erega twese tuba dushaka kugera hejuru cyane, kandi Rocky Kirabiranya nibyo yose yifuza. Mu mafilimi yose iyo tumuzi ahora avuga ati ndi miseke igoroye, buri kimwe cyose nzakigeraho. Intego Rocky Kirabiranya yose yashaka kugeraho yayigeragaho. Rero ubwo yatangazaga video cyangwa se avuga amakuru, yavuze yuko yagiye muri Amerika kujya kwisabira umugisha. Ibi ngibi ushobora gutekereza ko ari amabeshyo. Ntabwo ari amabeshyo. Ubwo Rocky yamaraga gushyira hanze video arimo asuzanya na Michelle Yami, icyamare gikomeye cyane muri Hollywood muri Amerika, Michelle Yami nawe yatangiye gusura imbuga nkoranyambaga za Rocky. Akimara kuzisura yatangiye kujya zishimira ndetse aranamufollowinga, amufollowinga ku mbuga zose, akajyamo amarayike, amashare ndetse n'amakomenti. Ibyo bintu byatumye Rocky yishima, aranezerwa, arizihirwa bya danje bikomeye cyane. Atangira kuyereka abantu bose, inshuti ze n'abavandimwe, yishimye avuga ati ubwo Michelle Yami atangiye gufollowinga imbuga nkoranyambaga zanjye kafashwe. None urinde uvuga ngo ntabwo Rocky ashobora kuba agiye gukina amafilimi? Abantu benshi ku mihanda bari kubivugaho, bari kuvuga yuko Rocky ashobora kuba agiye nayo gukina amafilimi. Niyo munyarwanda wa mbere nzi jyewe, ntabwo mbabeshya, nawe bizi ntabwo urabitangaza. Ubwo Rocky yafataga ikaramu agatangira kwiga ku mateka y'uriya mudamu, uko abayeho, buri kimwe cyose. Rocky yari afite intumbero yo kuzagera ahantu uriya mudamu ari, kandi nk'uko Rocky yabayeho kera, ibyo yavugaga byose, intego ye yashyiraga hanze, iyo ashaka kugeraho yose byarangiraga yigezeho. Yifuje gusuzanya n'uriya mudamu cyangwa se yifuze kugera hari ahantu, none byarangiye ahageze. Ngira ngo mwabonye ikiganiro cyarimo gusohora ko yinjiye mu nzu bakiniramo amafilimi muri Hollywood, ubwo yabonaga amazombi n'ibindi. Na ndetse mwabonye ko yatweretse inyenyeri z'abastari, ko bagenda babaha inyenyeri iyo bazikandi byo baba bagezeho. Nawe yabigezeho arabitubwira, nubwo nyuma yaho yaje kutubwira ko atari byo. Reka dukomeze.